rugwina redafarambwe rwerekereza muri warikare rurakomeje ibintu bikomeje kumera nabi cyane umuvudu kuri ku rwego rwo hejuru n'urugendo rw'intare za sarambwe rukomeje muri territoire ya warikare ni mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ku itariki ya 21 kwakira 2024 imirwanda ikomeye ikomeje kwinjira warikare ni mu gihe kandi yari amakuru yamaze kwemezwa ndetse no kugaragazwa na bamwe mu babogamiye ku ruhande rwa leta ndetse nabo mu nzego za leta babyemeye ni mu gihe kandi bitangazwa ko hakomeje kugenda hagaragara ihohoterwa rikomeye muri ibi bice riri gukorwa na FARDC aho igenda ihunga igira n'aba baturage rero ni amakuru tugiye kubagezaho dufatanyije n'imboni yacu bwana Marshkorani uri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri amakuru turibanda kuri imirwano iri kuba turaza kubabwira kandi inkuru y'inshamugongo iri kuvugwa imurenge mu ntara ya Kivu y'amajyepfo turaza kandi kubabwira nuko byifashe ku mirongo imbere y'urugamba mbere yuko twakira imboni yacu bwana Marshkorani reka tubanze tubabwire ibyabire hangaho ari kare ndetse n'ibindi bikomeje kuba mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ku itariki ya 21 kwakira 2024 umutwe wa 23 ukomeje kotsa igitutu ingabo za leta winjira mu bice bishya bya territoire ya Warikare uru ni urugendo M23 ikomeje nyuma kwigarura uduce dutandukanye harimo ahitwa Kishari n'ahitwa Kalembe ku nshuro ya mbere kuva imirwano yakongera gutangira mu myaka itatu ishize amakuru ari guturuka mu nzego z'ubuyobozi muri Warikare yemeza ko ingabo za M23 zikomeje kwigarura ibice by'i territoire ku muvuduko uri hejuru ndetse ngo zabamaze kwigarurira ibice byinshi biravugwa kandi ko bamaze kwigarura ibirometero bitanu hafi y'agace kayitwa Kalongi ahangaha bamaze kwasesekara biravugwa kandi ko kwigarurira utuduce bikomeje kugenda bikurura imirwano ikomeye hagati y'impande zombi ubwo 23 yamaraga kuba yagera muri ibi bice hahise hagaragara umurongo muremure w'abasirikare ba FARDC ndetse n'abazarendo bahungaga urugamba berekeza mu bindi bice nyuma y'uko bari bamaze guta ubugenzuzi ku bice bari bamaranye igihe bagenzura nk'uko amakuru akomeza gutangazwa abivugwa ni mu gihe kandi bitangazwa kuri ubu ibiri kuba ndetse n'ibiri gukorwa byose bibangamiye abaturage kuko kugeza ubu ngubu hari abaturage bagiye bagirira ibyago bikomeye muri iyi mirwano ibiro ni byemejwe byo kuba M23 yafasha aka gace ko muri Warikare byemejwe na depite mu nteko nshinga amategeko witwa Willy Mishiki wavuze ko kuba M23 yakigarura aka gace ari ibintu bigiye kuba byakomeza urugamba kuko aka na gace k'ingenzi kuri yo bijyanye no kuba rero byarahuriranye n'amayira yinjira mu ntara ya Chopo Kivu y'amajyepfo ndetse na Maniema ndetse no mu bindi bice bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikaba rero bigaragaza uburyo M23 igiye kuba yafata ibindi bice Depite Juvenal Munobo wahoze ahagarariye Warikare mu nteko nshinga amategeko nawe yageze ati ndasaba FARDC gutiza amaboko akomeye wazarendo mu rwego rwo kwirukana M23 Bunobo yagaragaje ko kuba M23 yinjiye mu ruturi ya duce twa Warikare udusanzwe dukungahaye ku mubiri y'agaciro biteje ibyago by'uko bishobora gukomeza gutiza umurindi iyi ntambara kuko rero avuga ko bagiye kubona ubushobozi bwo kurwana Warikare bayi territoire ya gatanu M23 yinjiyemo kuva mu imyaka itatu y'urugamba rutangiye umutwe M23 usanzwe ugenzura ibice bitandukanye mu ntara ya territoire mu ntara Kivu y'amajyaruguru harimo territoire ya Rucuru Masisi Nyiragongo na Rubero kuri ngororo hiyongereho territoire ya Warikare ni mu gihe kandi hari ibindi bice igenzura mu ntara ya Kivu y'amajyepfo birimo za Karehe biro byose birashyira igitutu gikomeye kuri FARDC aho n'abaturage batangiye kugira icyo bayisaba bavuga bati ni mukora ibishoboka byose mubashe kuba mwabona uburyo kimukura M23 muri Warikare kuko nimara kuhigarura ikashinga ibirindiro mu buryo bukomeye iraza kubigiza inyuma ibajyane kure mutakaza ubugenzuzi ku bindi bice byose mwagenzuraga uhamya bw'abaturage batandukanye bo muri Warikare bemeje ko kugaragaza uburyo ibi bitero biri kugendera ku muvuduko uri ku rwego ruri hejuru umwe mu baturage yagize ati twari tumaze imyaka mike mu mutekano utameze neza ariko kuba M23 yinjiye muri aka gace bizaduteye ubwoba bw'ikintu cyose gishoboka kuba cyaba kuko FARDC igiye kurasa itababarira
mu bindi bice nka Karembe abaturage bahunze bari kubarirwa mu magana barashakaho bikinga ndetse naho baba muri iki gihe bitoroshye dore ko rero barimo guhunga ibikorwa by'iterabwoba amasasu y'urudaca nubwo bwo gutakaza imitungo yabo undi muturage we yagize ati turi mu bihugu bya turi mu gice kirimo abarwanyi ndetse kuri ngo FRDC rarasitarobanura dufite ubwoba ko hari abaturage bashobora kuza kuba bagwa muri imirwano benshi kuko FRDC yahabutse ikurasa itarobanura abaturage bakomeje gusaba ubufasha bwihuse bw'ingabo za FRDC ndetse n'imiryango mpuzamanga kugira ngo bahagarike gukomeza kugendera hejuru kw'ibisasu bishobora kuba byabanyuraho bikabagirira nabi aho rero basaba FRDC guhagarika ibi bikorwa ndetse bagasaba n'imiryango mpuzamanga kugira FRDC kareka gukora ibyaha byibasira abasivili kuko bikomeje kugenda bigaragara ko bizamaze kugera ku rwego rwo hejuru ibindi reka tubibaze bwana Omar Shukrani bwana Omar Shukrani waramutse neza yego benshi rero nkuko bisemezwa na Willy Mishike ndetse n'abandi baturage biravuga ko kuba M23 yinjiye muri Walikare bigiye kuba strategique kuri yo ndetse bikayongerera ubushobozi ndetse bigatuma igira ubugenzuzi no kuyindi mihanda yerekeza mu bindi bice kugeza ubu byifashe gute FRDC ihagazite ese izindi updates zigezweho nyuma y'ibingibi twabashije kumenya amakuru mashya naya bono ngo bwamariyo aba basesengu bitanga se aba bagerageza kubitekereza gutyo ntagaru kwibeshya yego agaru kwibeshya kuko imirwano magingo yanga y'utuvugana nabwo irakomeje kuko rwambikane ku rwego rw'ejuru kuva mu gitondo n'ubundi yego ngo amakuru nayamenye nyuma yuko rwose twari tukimara kuvugana mbona yuko ibintu bitanoro cyabe na gatoya yego ariko icyo nakubwira bwana Rio iyi ni inzira ibyo abantu bari kuvuga nyine ni inzira uranakomeza kubona benshi bose mu bayobozi batandukanye byabateye ubwoba kuko iyi ni inzira yo gukomeza gufata ibice byinshi cyane by'inarakije amajyaruguru ndetse byana bangombwa bakajya no mu zindi ntara z'igihugu yego kuko ni urugero hano ubu nanakubwira yuko intara za Sarambwe ziri no kuhakomanga yego hanga hangira ngo nakubwiye ku munsi w'ejo ko abakubiswe abasirikare b'igisirikare cya FARDC bakubiswe bagiye kwivuriza hano kuri hopital ya Pinda yego ariko ubu imirwano nakubwira yuko n'ubundi iri hafi kwinjira neza neza mu bice bya Petit ubwo ni ukuvuga ngo barenze za Karonge barangije kurenga ahitwa Zangigwe urumva yego arimo barataka ahitwa Zamaremo ubwo ubutangiye kuzamuka winjira za Menjimu ubwo ni ukuvuga ngo rero hano kuri Peti kuko hano kuri Peti uhita uzamuka ahitwa Bulayi urumva yego uhita winjira muri Pinga Pinga rero hari ikintu cyitwa Havesi gaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera akarusha utasanga andi nuko muri Amir Rio Estate kubakiriya bacu bamikora aringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro akarusho Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi erega turi abanyamwuga Amir Rio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788846563 cyangwa 0733546566. Mwe na Amir Rio Estate turaheza ibikorwa remezo byahita bifasha intare za Sarambwe rwose kwigarurira ibice byinshi yego urugero ahantu hari ikibuga cy'indege yego ngo ni muri Pinga ariko ku ruhande rw'ahantu hitwa Akananda yego hano hari
ubwo uzamutse ari kuvuye ahitwa harano hitwa nanone kicanga anga ngira ngo wenda nshobora kuza kuvuga kicanga bakavuga bakagira ngo ni bimbi ya territoire ya Rutshuru yego ariko anga harano hitwa kicanga Kananda rero hagati ya Kananda ndetse na Pinga harahantu nako ni muri Pinga neza neza harahantu hari ikibuga cy'indege yego ari iyo hopitare yego hari imisozi iri strategique ahitwa muri Kongomani hari imisozi iri strategique ahitwa muri Bese hari imisozi iri strategique ahitwa muri Bimba ibi byose ni ibice byafashe intare za Sarambwe gukomeza kwigarurira ibice byinshi cyane muri teritwari ya Walikale ndetse no mu zindi teritwari zitandukanye yego noneho muri imiturire ya teritwari ya Masisi muri ya teritwari ya Masisi iratuwe cyane ndetse harimo ibice byinshi cyane bitarimo birimo abaturage bitarimo amashyamba cyane ariko Walikale yo igizwe n'amashyamba menshi igizwe n'imisozi myinshi nka Momwende nako Momwende hari imisozi myinshi nka Momasha nukuvuga ngo ntagahanga hatuwe cyane bivuze ngo Walikale ahantu hatuwe n'arazatarambwe zashaka gufata haba ari ahantu hatoya cyane Walikale mbese bayigarurira mu gihe gitoya cyane ibindi bice na mashyamba n'igisirikare cya FARDC gisanzwe giti yego ubwo rero uri kumva ko ni ibintu rwose biri buborohere ku rwego rw'ejuru kandi bigahita bibahereza inzira yo kujya mu yandi materitwari atandukanye muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no mu zindi teritwari zo mu zindi ntara zitandukanye rero ubu tuvugana n'undi atake ziracyakomeje inare zasabwe ubwo nakubwira ko mu by'ukuri ziri gukombanga ahangaha Pinga ahantu hari ibikorwa remezo byinshi ku buryo n'iki kibuga cy'indege cya Pinga cyageza gikoreshwa cyane cyane mu kwakira ibikoresho bitandukanye kugira ngo hajye kugabwa ibitero muri teritwari ya Masisi ndetse na teritwari ya Rubero ndetse na Rutshuru Kamembe kuko uyu muhanda winjira ahangaha muri Kalembe ni umuhanda uhita urasukira muri teritwari izo ngizo zose nari mvuze haruguru Rutshuru Masisi ndetse na Rubero rero humva iki kibuga cy'indege gifashwe ni giregite bava baretse babuza FARDC gukorwa aho M23 igeze ubu harimo intera yabijya kungana gute bwana Mari Shukrani n'icyo kibuga cy'indege bo haracyari minera nini haracyari minera nini ni kilometero wenda ngenekereje wenda bishobora kuba bimwe byagera nko muri 60 yego ariko nanone ahantu haba horoshye n'ahantu haba horoshye ku ugereranyije n'umuvuduko igisirikare cy'intare za Sarambwe kiriho cyataka igisirikare cya FARDC kandi nawe urabizi ko baba bari guhunga birukanka cyane iyo batangiye gukubitwa ibyo yego hagati aho rero bamwe mu baturage batuye mu midugudu yahitwa Karongi Mpeti Maremoto bavuga ko ingabo za FARDC zasubiye inyuma muri ibi bice nyuma yo gutsindwa nawe rwanyuwe mu 23 ariko mbere yo gusubira inyuma bagerageje aba FARDC gukoresha ingufu nyinshi mu gushaka uko bashobora kuba bakihagararaho gusa rero amakuru aturuka ku rundi ruhande ari abaturage bavuga ko ingabo za M23 zabakubise cyane ubwo rero basubiraga inyuma aba FARDC bakaba basenye abaturage abandi bakavuga ko bakubiswe ndetse abamwe bakajyanwa mu nkambi z'agateganyo aho rero abakubiswe ari abakekwagaho gutanga amakuru ku ruhande rwe 23 umwe mu baturage utashatse ko amazina yatangazwa ku mpamvu z'umutekano yagize ati twahungiye mu mashyamba kandi abenshi muri twe twavanywe mu mazu yacu na FARDC itwita ko turi abafana ba 23 ibyo badukoreye birenze imyumvire bakubise abagabo ndetse n'abagore bacu kubera ko twari mu gace gaturanye na 23 yari imaze gufata iyi ntambara ikaba yarayibaye yahuje ingabo za leta FARDC n'ururo ry'abarwanyi ba NDC bayobowe na General Gideon Shimarayi abarwanyi ba FD
Budereri bayobowe na koloneli wanze kwa Nyatura CMS IPCRS yobowe n'abarwanyi bayo benshi nubwo rero bagerageje kurwanya 23 imbaraga z'uyu mutwe zari nyinshi maze basubizwa inyuma abaturage bari muri aka gace bavuga ko ibi byabateye impungenge zikomeye kubera imirwano ikomeje kwibasira ibi bice barimo bikaba rero byibasiye ibikorwa byabo aho bivugwa ko ibintu byinshi bikomeje kwangirika M23 ikomeje kwigarura ibice byinshi mu ntara kivuye amajyaruguru harimo rero na gace ka Rubajya kazwi kuba gakungaye ku mubuye gaciro kamaze igihe kagenzurwa n'uyu mutwe ibi rero ku ruhande rw'igisirikare cya Leta FARDC bakaba babona ko ari igyombo gikomeye kuba uduce dukungaye cyane ku mutungo kamere turi kujya mu maboko ya 23 kuko rero biri kugaragara hakomeje kugenda hagaragara abaturage bakomeje kugenda bava mu byabo bahunga umusubirizo hagataho rero biravuga ko FARDC komeje kohereza abasirikare benshi babadasanzwe babahibo muri ibi bice ibi byo bihagaze gute bwana Marif Kurani abasirikare biravuga ko bari kugeraho ngo babifashijwemo na Monisco bimeze gute biri gukorwa mu buye buryo nibyo nakubwiraga bwana Dio bari kubikora babirukana ndetse banahobagurika ku rwego rwo hejuru nubwo mbona ibintu bikomeje gukomera kuko ubu mugenzi wanjye uri muri biriya bice arangije kumbwira yuko Karembe ubwo navuga ku ruhande rwa teritwari ya Masisi ahitwa Kishali harangije gufatwa n'intare za Sarambwe yego ndetse na Karonge uvuye Karembe Karonge ahitwa muri Nsuka ho nemeye ku ruhande rwa Barikare naho harangije gufatwa n'intare za Sarambwe burundu yego ngo aha hantu hanabagaba FDLR benshi wumve yuko ubwo ngubwo hanashabwa imbaraga nyinshi cyane kubirukana abanyekongo rero ndirakumbushije ko abaturage bari kuyizira cyane ubu ngubu ngo barimo baravuga izimpundu barimo barafana wa mugani nuko bari kubyita ariko nta kundi byagenda nuko intare za Sarambwe ziri ku rwego rwo hejuru rero harimo harakorerwa deployment n'ubundi yego iki kibuga cy'indege cya Pinga urumva kiracyafitwe n'igisirikare cya FARDC yego makuru ahari rero ni uko hari amarekoteri ari gukoreshwa na Monusco n'ubundi ajyana abasirikare ba FARDC kuri iki kibuga cy'indege bagahita bakomeza kwataka baza muri ibi bice biri kuberamo imirwano abasirikare gusa kuko ngo arimo aragenda n'ubundi n'ibikoresho kabuhariwe biri guturuka n'ubundi mu bindi bice byari birimo abasirikare ba FARDC bari hafi ahangaha kuko hari nanyije kwakira yuko hari kuva ku kibuga cya hari kajugujugu uvuye ku kibuga cya Butembo yiherekeza n'ubundi kuri kibuga cya Pinga yego mu yandi makuru akomeje kugenda agarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga biravugwa ko abazarendo bo muri grupo ya Kisimba ahani muri segiteri wa Nyanga muri Warikare bo batangiye kugenda bakuramo ibyabo akabo karenge bahunga bagatana na FARDC urugamba ndetse na bamwe mu basirikare ba FARDC bakatanyama bakaba ari kubakurikira ubundi mu by'ukuri kuba n'imbaraga nyinshi kuri ubu navuga ko zari zegamiye ku bazarendo nabo bakaba ari guhunga turaza kwitega iki muri Warikare abazarendo batangiye guhunga rugikubita erega ntabwo kuvuga ngo ni imbaraga zishingiye bwana Riyo buriya wenda ni uko mwebwe muba mwabisomye yego ariko ubundi ibangaho riri ni uko wazalendo yitwaza buri gihe kugira ngo niyaza kugira amahano akorwa cyane cyane mu baturage ubwicanyi butandukanye kurasa bilava eglema abigiye gute babishinze wazalendo ariko igisirikare cya FARDC rwose kiba kiri kurwana ku rwego rwo hejuru ahubwo nyine gutsindwa cyangwa guhunga kw'abazalendo usanga wenda kenshi na kenshi hari igihe baba batereranwe cyangwa se boherejwe yego nibikomeje kugenda biba rero mu gihe urugamba rukomeje gukoresha biteya no kunanirwa gukoresha ibikoresho bagahunga mu ba mbere nyine kubera yuko aribo bantu baba navuga batari kurenge badafite imyitozo ihagije ku rugamba ariko ubundi barafashwa n'igisirikare cya FARDC barafashwa na bazarendo barafashwa n'abarundi ngira ngo warabibonye ku munsi w'ejo aho bari kugaragaza yuko bari kumwe ku rugamba bazarendo FDLR ndetse n'abarundi rero ubwo
biraza nyine kurangira urumva da baba komeje guhunga nta kindi kintu kidasanzwe ariko uko bazorenda ihunga niko na FARDC ihunga ibisanzwe. Abaturage ubwo bari gukurikira FARDC bari kujya hagenzurwa na M23 byifashe gutukurumva niba abashinzwe kubarindira umutekano nabo bakomeje kuva mu byabo. Urumva ko abaturage bo ntibatekanye, abaturage ubu barajya he? Urumva byanga bikunda abgana riyo yego bice urabibona neza yuko byari bigenzwe n'igisirikare cya FARDC yego magingo yanga kuba biri gutakazwa. Urabyumva neza yuko ari igihombo gikomeye rero nabo abari gutakaza abaturage aribo bagana aho. Ubu rwose ndakubwiza ukuri abaturage benshi bari kwerekeza mu bice bya peritwari ya Masisi bigenzurwa n'ingabo zasarangwe kuko birahari ngo nari nanakubwiye ikintu cyatumye intare zasarangwe zitangira kwataka ibice bya peritwari ya Walikale yego kandi niyo byaterwaga nuko igisirikare cya FARDC ndetse n'abazalendo bari barashyize amabariyeri hano yego. Ayo mabariyeri kandi yakoraga cyane cyane mu kuza abantu bari barahunze imirwano muri teritwari ya Rubero gutaha ndetse no muri teritwari ya Mata. Rero ubu nakubwira ko abaturage cyane cyane barimo baracibwa amabariyeri kuko ni nane zasaramwe nizo ziri kubafasha guhunga. Hari ibice by'ahitwa Rusave, ahitwa muri Kivuye za Bweru, ukanagaruka hano muri Mweso, niho intare zasarambwe ziherutse no gufata kwigarurira mu buryo bwuzuye, ndetse no muri Bashari ahitwa Nzanyange, niho abaturage cyane cyane bari kugunga. Kuko hari abaturage niteze kumva bamanukiye ahitwa muri Mumo, noneho baza berekeza hano za Binza nyine kugira ngo bagere muri ibi bice bya Kivuye bahungire. Nubwo wenda hamwe na hamwe hanagiye hagoye bitewe n'uko ingendo nta mazi izindi ngendo uri gusanga arizo mu mashyamba, umuhanda ni mutoya kuko nko kuva hano muri ngingo wenda abahazi ubwo ni na za Karonge, umuhanda urimo ni uwo ngo usubira inyuma za Kalembe ukaza Misinga, undi muhanda ni uwumanukira muri Mumo ariwo winjiza muri Bashari za Bibwe mirango urambye biko angahe intare zasarambwe ziherutse kuyigarurira. Reka dukomereze amakuru yacu mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Murenge ari kuvuga inkuru y'inshamugongo aho imvura yaguye mu misozi y'Umurenge yishe abantu inangiza ibintu. Ibi byabaye ku wa gatanu ku itariki ya 18 ukwakira 2024 mu misozi miremire y'Umurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo ahaguye imvura nyinshi yarimo umuyaga w'igihuhusi hakubitagamo inkuba yica umudamu n'umwana yari afite ndetse inangiza inyubako nk'uko amakuru aturuka muri ibyo bica bivuga. Numudamu witwa Nyamvumera Muka Kabobo niwe rero wakubiswe n'inkuba aho ndetse yanamukubitanye n'umwana yarahetse bombi bahita bitaba Imana. Ako kanya uyu mudamu rero yaratuye ku mumuhana witwa Wigakenkwerereye muri komine Minembwe ari naho rero inkuba yamukubitiye. Ni imvura rero yaguye igihe cy'isaha ya saa 8 z'amanywa zishyira saa 9 usibye rero kuba imvura yarakubisemo inkuba ikicaye umudamu n'umwana we yanasenye kandi ikanisa rya WTM Sepake ryari ryubatse mu mikenke ho muri segiteri ya Incobwe. Ikindi nuko imvura yangirije ibindi birimo imirima y'abaturage bo mwakara gace ka mikenke gusa nk'uko byavuzwe iyi imvura yaguye mu gihe yari kenewe ahanini ku borozi b'inka n'abahinzi ariko ikibabaje nuko yaguyemo igihuhusi gikaze aho kuba ikiza. Akaba rero ari ibiri gutangazwa twifurije uruhuko ridashira uyu nyakwigendera. Bwana Marc Kurani reka dukomereze igoma update zari kugeza ubu nizihe? Igoma magingo yanga bwana riyo nanogi n'ubundi ukomeje kugaragaramo ikintu cyitwa ubwoba cyane cyane ku baturage baba basanzwe bishabikira na kuko ikijyanye n'umutekano rwose cyarazambye ku rwego rwo hejuru yego
migoma ariko nanone ubona yuko ikomeje kugira ubugizi bwa nabi bukabije kandi ugasanga nanone biri kureberwa na bagize inzego zitandukanye zakabaye zikurikirana ku buryo turi gukomeza kugira ubwoba ngira ngo warabibonye yuko ikijyanye nono kwihanira kurya abantu ubugizi bwa nabi mbese bugaragaza ko ikiremwa muntu kidafite kidacungirwa ubuzima bwacyo igihe cyose wabonye yuko bikomeje rero navuga yuko namarira n'agahinda biri kwiganza cyane cyane muri uyu mujyi twakongeraho ibijyanye n'ibisa n'iterabwoba biri kugenda bikorwa n'inzego zitandukanye z'umutekano ukumva nanone ugize ubwoba ku rwego rwo hejuru kuko ibintu birakomeza kuba bibi cyane abakora amaperereza atandukanye barabikora ariko mu buryo babikoramo ugasanga ni ibintu biri kubangamira cyane cyane uburenganzira bw'ikiremwa muntu hashobora rero no kuza rwose gututumba cyangwa se kuba n'imyigaragambyo ikomeye cyane kuko urubyiruko sosiyete sivile ndetse bwana riyo irabangamiye ku rwego rwo hejuru mu buryo bugaragara urabona yuko isani isaha turika ikintu gikomeye cyane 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 mu baturage harimo amakuru yuko hari kongerwa abasirikare benshi cyane yego igikomeje kugenda kigaruka ku ruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC ni ugerageza gukora buri kintu cyose gishoboka kugira ngo barebe uburyo ki igisirikare cy'uno mutwe bashobora kuba bagica intege ariko ukurikije uburyo igisirikare cya Congo FARDC gikomeje kuzana umusada ntabwo uyu musada ubuzanwe gahunda baba bafite ariyo kugira gutya ngo bagabe ibitero kuri uno mutwe mu gihe navuga gitoya kuko nubwo umusanzu cyangwa se umusada bakomeje kuzana ariko kugaba ibitero byo usanga ari ibintu babanza gutekerezaho mu gihe kitangana n'umunsi umwe cyangwa se iminsi ibiri yego ibiri byo bikomeje kugenda binagaragara nubwo binakorwa ariko M23 nayo ikomeje kugenda isa naho izamura abasirikare benshi cyane iri gukora mu misozi myinshi y'Imasisi igaragara nkaho n'ubundi igisirikare cya Congo FARDC kitabasha kuyicamo bitewe n'uko M23 yarakoresha ibice muri strategique ikagerageza n'ubundi kwegereza abasirikare ibice bihana intera ya hafi naho iki gisirikare cya Congo FARDC kiba cyagerageje kuzana abasirikare cyangwa se kudiployinga intwaro zitandukanye yego kugeza ubu ngubu biravugwa ko ifatwa ry'aka gace ka Karembe ryemeza ko n'impinduka cyase hashobora kugira ibihinduka mu bice byo muri Warikare mu by'ukuri kugeza ubu ngubu haba hari urugendo rugaragara rwerekeza M23 muri ibi bice bya Warikare nk'uko bamwe biri babitangaza bakuvuga ngo ati kuba none bifite ubugenzuzi 100% ku gace ka Karembe nta kabuza ishobora guhitambuka ikajya muri Warikare byo ubizi biki ukurikije uko bibona ndetse no kuzi ibi bice ibi ni ibintu bishoboka n'ubwo ni ibintu bishoboka kuko n'ubundi nibyo nahereyeho mubwira yuko M23 n'izina bice by'Ikarembe ahiri gahunda ifite nubwo igerageza gusa naho ibintu ibanza kubitwaza gakeya cyangwa se ibanza gutegura ibintu byayo ari nako ihereza amabwiriza bamwe mu basirikare b'uno mutwe yego ubona yuko byanga bikunda mu gihe gitoya rwose kwinjira muri Warikare byo tuzumva iyi operasiyo ibaye nka zimwe muri operasiyo zagiye ziba byaba ari hano muri teritwari ya Rushuru teritwari ya Masisi ndetse n'ahandi hatandukanye aho tujya kumbatse ku mabo M23 yigeze gutya igaba gitoya ariko yakashe n'umusozi cyangwa yafashe ahantu hagari mu rwego rwo kugira ngo igaragaze yuko ifite ubudahangarwa ndetse n'imbaraga zidasanzwe akaba ari nayo mpamvu ashobora kubona byanga bikunda mu gihe cya vuba nangaha Warikare yahinjiye kuko na hamwe mu hantu hamaze igihe no muri M23 iri gutekereza ndetse inavuga yuko ishobora kuhafata cyangwa se ihafite mu ntego kandi igomba kuzafata bidasabye iminsi myinshi cyangwa se bidasabye kubanza kurwana n'igisirikare cya Congo FARDC mu buryo butandukanye n'ibindi bice yagiye ifata ibanze kurwana iminsi myinshi mu kino gisirikare kandi ukabona yuko binashoboka cyane ukurikije imibare y'abasirikare benshi igisirikare cya Congo FARDC gito naho gifite bice byinshi bitandukanye urareba mu bice bya Warikare ugasanga abasirikare bariyo ni bakeya rero ibi bishobora no guha amahirwe uno mutwe wa 23 kuba wafata ino Warikare bitagoranye cyane kugeza ubu FARDC yo kwarindira umutekano bihagaze gute kugeza ubu bwana Karembe Aimable
Nuba ngo FARDC yagerageza kudeployinga abasirikare ariko nubwo deployinga abasirikare akenshi aha ikosa rikomeye FARDC ikunda gukora Diego usanga ibice bitandukanye biba bitarimo intambara igerageza kuhazana ikitwa babaza rendo cyane Diego kandi FARDC ikomeza kugenda inabikora igiployinga babaza rendo mu bice iba yita yuko birimo umutekano Diego bamwe mu babaza rendo rero akaba nabo ba mbere batera n'iya mbere mu gutanga amakuru akomeye ku mutwe w'M23 ndetse no ku baturage bari muri NOS igenzurwa n'umutwe w'M23 rero abo baturage bamwe bari muri NOS igenzurwa n'umutwe w'M23 bagatanga amakuru kuri N'M23 ibi bishobora no kuba ikibazo gikomeye cyane ku ruhande rwa FARDC kuko n'ubundi bari barurwa y'abasirikare baherereye muri bino bice bya Walikare urabona yuko aba bazarenda aribo bakomeje kuzana cyane cyane na bamwe mu basirikare b'Abarundi na wa mutwa FDL n'ubundi ukomeje kugenda ufatanya n'igisirikare cya Congo FARDC mu buryo bugaragara ndetse no mu buryo butagaragara yego biravugwa ko nasakiye umunsi naho rwambikanye kugeza ubu igishya gihari ni igiki muri izi nkengero z'umujyi w'ingenzi kuri Goma no kuvuga ko igishya gihari mu misozi y'Ikinigi Kimoka misozi yegereye hano Mutumbara imisozi yegereye hano nka Mushaki yego urabona yuko nyuma yuko ya 23 isa naho yaciyemo igikuba igisirikare cya Congo FARDC bagikubitira muri ino misozi ya hano za Ruhonga ndetse no mu misozi ya Ngaza za Karambi yego ikintu cyabaye ni uko bimwe mu bikoresho byari byarazanwe bikadeployingwa muri bino bice bya Kimoka ndetse no mu bice byegereye za Kinigi nuko ibyinshi twongeye kubibona bito naho bisubizwa inyuma bijyanwa byerekezwa muri kiriya cyerekezo n'ubundi kigana mu ibambere kujya imbere yuko FDL 3 ikomeje kongera ingufu muri biriya bice byegereye za Centre ndetse no mu tundi duce dutandukanye bitaba gikingirana hagati igisirikare cya Congo FARDC muri iriya hano mu mujyi wa Sake cyangwa se no mu bindi bice bitandukanye urabona yuko ingufu bazongereye mu irambiro ibifaru birahari ndetse n'izindi mbuga ziremereye zirahari baba cyangwa bahuje na gurupu babahanuye babakuye hariya za Kimoka babagarura mu ibambiro uretse ko bakira muri bo ba Tanzania by'umwihariko Sadeke Marawi urabona yuko Kinigi bagihari ariko kugira ngo bagerageze gucenya cyangwa kuzamuka uno muhanda berekeza za Kishangara za Kirirwe za Rushinga amacerekezo kigana muri biriya bice urabona yuko nta ngufu bari gushyirayo bitewe n'uko nabo bakomeje kwikanga yuko M23 ishobora guturuka hano mu misozi yegereye za Gitovu imisozi yegereye hano za Katende ndetse na hariya za Rushoga ikaba yababaza ku rwego rudasanzwe yego gana Karemba Aimable nyemerera dufate uyu muhanda uva ku kibuga cy'indege cya Goma tuzamuke gato ntitugere indosho duhite dukomeza yitwa Buzove tukomeza yitwa Munigi dukomeze twerekeza Kibati ariko tugana mu kibaya cya Kibumba tubanze tunyure Buhumba tugere Kibumba turebe uko bimeze kugeza ubu Kibumba update zari nizi Situation Kibumba yo ntago yoroshye by'umwihariko muri iyo misozi wagiye ugarukaho cyane hazamo n'igi ha mu misozi nkanga za busoze urabona yuko situation ntiyoroshye kuko igitangazo gikomeye cyane yego turi kubona intwaro zikurwa mu bice byariya hafi hariya mu bice bya Ndosho hariya mu bice byegereye n'ubundi za Bugamba basirikare bakomeje kudeployingwayo abandi bakazanwa mu bice bya Nga mu kibaya wenda ngo berekezwa hano mu bice bya za Kibati ndetse no mu bice bya Nga za Kibumba ahangaha Kibumba ariko ukabona yuko uko bikomeje kugenda bigaruka ukabona yuko birazanwa Kibumba hano mu bice bya za Buhumba ariko kugira ngo bizarenga imisozi ngahangaha Nyarusambo byerekezwe hariya Nyamagana nk'uko baba babifite mu ntego kudeployinga y'abasirikare ndetse n'ibikoresho bikaba ikibazo kuko M23 urabona yuko hano mu kibaya imaze kuhagira ingufu nyinshi nubwo n'igisirikare cya Congo FARDC nacyo gikomeje kugiturengayo ari nako kandi gitegura ibitero karongora kuri uno mutwe akenshi bikanapfubywa n'uno mutwe kuko baba batekereza yuko bashobora kuhakoresha imbunda ziremereye ariko ukabona yuko M23 ibice byose yitegeyemo byaba ari hariya za Rugari Nyamagana imisozi nk'ariya
ishatira za rushuru hari za nkope ukareba yuko ari imisozi ikomeye cyane kandi yitegeye cyane agisika cyako ngo fadese gikuri bikoresho cy'igikorenga buri mezi cyo akabona cyo kibaza gikomeye cyo gukoresha bino bikoresho abakomeje kuzana muri bino bice. Yego, kugeza ubu navuga ko ingabo za SADC zari zitezweho umusaruro zikomeje kuba zaba ingabo ziri aho ngaho zitagize icyo zimariye FARDC, kuko n'ubundi kuva zaza ku itariki ya 15 Ukuboza 2024 rugamba nibwo rwarushije gukomera FARDC yamburwa ibice byinshi. Kugeza ubu mu buryo burambuye bwana Karemba Aimable, watubwira ko izi ingabo za SADC inyinshi zihugiye mu biki, wenda ari zo twabonye zitoza abayesirikare ba FARDC, izindi ziba zihugiye mu biki? No kuvuga ngo ingabo za SADC icyo zihugiyeho, yego, nta kindi ibikorwa n'ubundi akenshi busanga ngo bari gutanga imyitozo mu bice byinshi bitandukanye by'abari ku kijyanye no guhindura mu mitekerereze cyangwa mu ndimi z'amahanga briefing bakomeje gutanga, ariko nazo zitagaragara zitanga umusaruro ku rugamba. Yego, ukabona yuko akenshi SADC iragaragara mu kudiployinga ibyo byifashishwa ku mirongo yemere ku rugamba, ibikoresho ndetse n'ibindi bitandukanye, ariko mu maoperasiyo menshi nk'aha ngaha mu bice bya Rushuru, mu bice bya ngaha i Masisi no mu yindi misozi itandukanye, kugira ngo tuhabone bari kuhakoresha ingufu zijyanye no kurwana, ukabona yuko bikomeje kugenda bisa naho ari bicaya cyane ukurikije uko biba bikenewe ku rugamba. Yego, reka dukomeze amakuru yacu tujye ku mibereho myiza y'abaturage. Abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo barashinja leta uburangare mu kwita kubibasiwe n'umwuzure, birumvikana twinjiye Kinshasa abayisanganya rikomeye. Reka tugaruke kuri iyi nkuru, ubwo turagaruka n'ubundi tujyana mu bindi bice by'uburasirazuba tubwira ku ngingo irebana n'umutekano. Ni abaturage bo mu rwa mukuru wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo i Kinshasa, bakabiriwe mu gihirahiro kuva ku munsi w'ejo kuwa gatandatu ku itariki ya 19 Ukwakira kugeza kuri iki cyumweru ku itariki ya 20 Ukwakira 2024, nyuma y'imvura y'amahindu yawuzindukiyemo. Gusa kuva ku munsi w'ejo baranenga uburyo leta iri kugenda biguru ntege mu gutanga ubutabazi bw'ibanze bwihutirwa. Radio Okapi yatangaje ko iyi mvura yateye imyuzure mu bice by'ingenzi muri uyu mujyi, imihanda minini irarengerwa, amazi yinjira mu ngo z'abaturage, ibigo by'amashuri, amasoko, inzu z'ubucuruzi n'inzu z'imiti zarafunzwe, cyane cyane muri komine Gombe ifatwa nk'umutima wa Kinshasa. Iki gitangazamakuru cyasobanuye ko abantu benshi bafashe icyemezo cyo kuguma mu ngo mu rwego rwo kwirinda rwo kurinda ubuzima bwabo, ab'imitima ikomeye barahatiriza bajya mu kazi. Abaturage bagaragaje ko imiyoboro y'amazi yo ku mihanda yangiritse yagize uruhare muri iyi myuzure, basaba leta ya Repubulika ya Demokarasi ko gukumira iki kibazo kugira ngo iki kibazo kitazongera kubaho. Bagaragaje kandi ko batari kubona ubufasha bukwiye burimo n'uburyo bagomba kwitwara muri ibi bihe bigoye, ndetse n'ibyo bashobora kwitega mu kubijyanye n'ubukana bw'ibi biza. Amakuru avuga ko imvura ishobora gukomeza kugwa, keretse ko benshi mu baturage batafite amakuru. Ku rundi ruhande, uduce twa Kinshasa dutuye mu kajagari turi mu byago byo kwibasirwa n'ibiza bishobora kurushaho kwiyongera. Icyakora gahunda zijyanye no kwimura abaturage bari mu kaga ntiziri gushyirwamo imbaraga, nk'uko bamwe mu baturage babigaragaza ku mbuga nkoranyambaga. Hagati y'ibyago by'indwara nka korera n'izindi zituruka ku mwanda biri kwiyongera, cyane cyane mu mujyi usanzwe unengwa cyane ku bijyanye n'isuku nke ikomeje kugaragara mu bice byinshi by'iki gihugu. Akaba rero bikomeje kugenda bivugwa, aho abaturage bagaragaza ko ubutegetsi bwarangaye ndetse butari gufata inshingano mu kuba bwarengera abaturage muri ibi bihe bikomeye. Bwana Karemba Aimable, tujye Butembo, kugeza ubu ngubu umutekano uhagaze ute? Kugeza ubu ngubu situasiyo Butembo nta kindi kiri kugaragara ukiriretse icyitwa deployment mu misozi ya za Mavuno, mu misozi ya za Kamusonge ndetse no mu misozi yegereye hariya za Burambo. Yego, ahangaha niho hakomeje kugenda hazanwa bimwe mu bikoresho bitandukanye, ndetse harazanwa
bamwe mu basirikare batandukanye bu special force ndetse na SADC nayo ikomeje kuzanwa, ariko nta n'ikindi kiri kubitera nuko bari kwikanga yuko M23 nayo ikomeje kugenda yitumatuma mu bice byinshi bitandukanye bihana intera ya hafi nano ibitsembo by'umwihariko muri hano muri Rubero. Yego, ibi rero nibyo bikomeje gutera ubwoba igisirikare cya Congo FARDC, bikaba bikomeje n'ubundi gutuma gikomeje kohereza abasirikare benshi mu bice bisatira cyane imisozi y'ubutembo by'umwihariko imisozi ya Ntera ya hafi na hano rero hariya mu bice bya za Burambo, Majeri hafi, ibice bya za Museneni hariya za Ngereza ndetse no bice bya hariya ikatwa. Yego, Bwana Karemba Mabre katuyishi Goma, Igoma umutekano wifashe gute? Amakuru yo yibanze dufite nuko abajura bakomeje kubuza abantu amahwema amanywa nijoro. Ibirenze kuri ibyo ni ibihe biri Igoma kugeza ubu ngo.